iyi maçı insinzi oynayacak neza nk'umutoza wa rusigariyeho Remesha koca mukuru uko twabwiye abakinyi dukine bakineye promere mitatu twabwiye ko dukine imipira mike tushe nkeye iwacu noneho tugagereza gukinyira mu kibuga cyabo ngira ngo byadufashije wabonye ko mu gice cya mbere twabashije kugera ku izamu inshuro nyinshi tubasha kurata amakazo twabonye ariko ni na gice twabonye mu gitego ngira ngo ricyo nabwiye abahungu banje ibagerije kubikora nka 80%. Burya ikipe ishaka kwishyura ibifite imbaraga nyinshi natwe twagerageje kubabwira abakinnyi banjye tureke ipira umupira dukine diagonali kubera ko nanjije kubona ko gorera abakinnyi bayo ku mpande batihuta abakinnyi bayo ntabwo bihutaga niyo mpamvu twafataga imipira tukakina diagonali nari ifite Moise Nyarugabo ku ruhande wihuta ifite Mukokotwa wihuta nicyo kintu nabashije gukoresha mu gice cya kabiri kuko nari maze kubona ko bari kutudomina bari kudusunika nifashishije kuko imipira diagonali kugira ngo natwe tugere ku izamu ryabo vuba tudaciye agati kuko bari batangiye kuturusha uriya ni mukuru wanjye nubwo bamuhagaritse yarantoje nk'ikina nubwo ngubu turakorana nk'umutoza mukuru ndamwubaha ngomba kumugisha inama namugishije inama uriya ni umubyeyi bakinyi baramukunda cyane n'umutoza wacu bakinyi baramukunda cyane nanjye namwigiyeho byinshi yangishije byinshi byinshi cyane nta ni byinshi yanyigishije namwigiyeho byinshi kandi no bakinyigisha kote morale bakinyi ndakeka hari ikindi biyongereho kubera ko twatumaze iminsi dukina tugatsinda bakatwishyura tugatsinda bakatwishyura ngira ngo babonye ko 75-80 bari barimo batwataka badusunika nkeka rero nimba ikibazo kirimo gito tugiye kugikosora naho ubundi kote morale tuzakina match ya Kigali abahungu bameze neza nta kibazo.